reka tubasuhuze mwebwe tubifuriza umugisha w'Imana kubari hano ndetse n'abandi bajye badukurikira tunabifuriza ibihe byiza byo muri uyu mwaka twatangiye mushyashya tunashimira Imana ko Imana idukinguriye amarembo tukinjira muri uyu mwaka Imana rero ibaho umugisha tubifurije ibihe byiza kandi Imana ibahezagire ndagira ngo nubundi wenda kubatanze nitwa Spiri yakize Imana ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana dusanga ubutumwa bwiza bwaruka igice cya 10 umurongo waho duhere ku murongo wa 30 hanyuma tuganire aranditse ati arabasubiza ati hariho umuntu wavaga I Yerusalemu amanuka I Yeriko agwa mu gico cy'abambuzi baramwambura baramukubita barigendera bamusiga ashigaje gato agapfa nuko umutambyi amanuka muri iyo nzira amubonye arakikira arigendera n'umurewa hageze nawe abigenza atyo amubonye arakikira arigendera ariko umusamariya wari mu rugendo rwe amugeraho amubonye amugirira impuhwe aramwegera amupfuka inguma amwomoza amavuta ya elayo na vino amushyira ku ndogobe ye amujyana mu icumbi ry'abashyitsi aramurwaza Imana ishimwe cyane aya magambo ni amagambo akomeye ni amagambo harimo amagambo menshi tutavugaho yose ariko icyo shaka kuvuga ndashaka kuza kuvuga umwaka w'umusamariya w'impuhwe cyangwa se uyu mwaka uzaguhuze n'umusamariya w'impuhwe umwaka w'umusamariya w'impuhwe iryo jambo turi buze kugarukaho kubera izihe mpamvu iki gitabo kitweretse umuntu wavaga I Yerusalemu amanuka ajya I Yeriko aza kugwa mu gico cy'abambuzi icyo gico cy'abambuzi kiramukubita kiramukomeretsa kimaze kumukomeretsa kimwambura nibyo yari afite asigara ari intere ashigaje gato kugira ngo apfe abanyuzaho ngaho bibiliya yabashije kugaragaza harimo umutambyi arahanyura bisinzi niba ari impamvu z'akazi keshi ariko arahanyura arakikira aramureba aramwegura sinzi niba aramurebye mu maso sinzi uburyo yamwitegereje sinzi ukuntu yabigenje ngo ariko aramureba arakikira areba ku isaha abona arimo arakererwa wenda mu murimo yaragiyemo aragenda amusigaho ari wenyine haza n'umurewe nawe araza aramureba areba wakubiswe bishoboka ko wenda yanamumenye cyangwa se atanamumenye ariko arangije nawe arakikira arigendera bishaka kuvuga iki aba bagabo bombi ari umutambyi ari umurewe ni abantu tuzi bakagombye kugira umutima w'impuhwe bakagombye kugira umutima w'ubumuntu ariko siko babikoze bishobore kuba wenda hari harimo ikibazo cy'amateka ariko ndashaka kukubwira amagambo akomeye uyu mwaka utangiye uzakubera umwaka w'umusamariya umusamariya agendana umuti umusamariya aromora umusamariya arakiza ni uzakomora akagukura ahantu bakwirengagije amen imana iravuga ikintu gikomeye abantu twese turimo turashimira Imana itugejeje muri 2021 ariko mbibutse ko tuvuye mu mwaka tujya mu wundi ariko nk'uko abantu benshi bari kuvuga basa naho babihuriraho bamwe bakavuga ku mwaka wababaje wa 2020 ariko mbibutse ko uyu mwaka wa 2021 wakiriye inkomere nyinshi zo mu mwuka zivuye mu mwaka
bibiri na makumyabiri bivuga ngo rero uyu mwaka ni umwaka uzadusaba kurwaza abantu mu buryo bw'umwuka dufite indembe nyinshi hari abantu bakomeretse hari abantu bababajwe hari abantu bahuye n'ibazo byinshi kandi babikorewe n'abantu bataka bibakoreye bivuga iki rero dukeneye umusamariya w'impuhwe umunyembabazi utari utazaturebera mu mateka utazareba aho tuvuka utazareba aho duturuka ahubwo akaza katwegera akamenya igikomere cyacu dufite mu mutima nibyo twahuye nabyo akaza katwu akagira gute akatuvura akadukiza cyangwa se akemera kuduha umwanya wo kutwumva aba barewe n'abatambyi birengagiza uyu muntu iyo none tuvuze mu mvugo y'umwuka turatuvuze ngo iyuva i Yerusalemu umanuka ujya i Yeriko uburi kujya ahantu havumwe bivuga ko uyu muntu wenda ari umunyamwuka yari arimo amanuka ava mu bihe ahura n'abambuzi uyu mwaka ushize twahuyemo ni n'abadayimoni b'abambuzi benshi bambuye abantu benshi mu buryo bw'umwuka mu buryo busanzwe n'ubufatika turabizi ko hari abantu birukanwe mu kazi turabizi ko hari abantu babuze inshuti ibingibi rero ni n'abambuzi wahuye nabo ariko niba baragusigajeho gato nibi byakubayeho byarasigaje ubuzima bwawe hariho icyizere cy'uko ugiye guhura n'umusamariya w'umunyembabazi mana nihimbazwe musamariya w'umunyembabazi bibiliya yavuze ngo baramukubise bamugira intere basiga asigajeho gato kugira ngo apfe wabaye mu gihe cyo kwirengagizwa wabaye mu gihe cyo gutakaza agaciro ibyawe bisa naho bifite umwihariko ukomeye ariko muri iyo nzira wakubitiwemo muri iyo nzira wahuriyemo ikibazo aho ngaho nyine umusamariya niho agiye kunyura kugira ngo akugirire impuhwe ngo umusamariya wari mu rugendo rwe ahageze Imana ishimwe ahageze ava ku ndogobeye araza aramwegera amugirira impuhwe aramwegura umusamariya w'umunyembabazi nakwegure aho wari uryamye agusanze habura akantu gato kugira ngo upfe habura gato ngo usebe habura gato ngo umware imana nigera aho hantu wari uhagaze ibyo byose imana ibikore ibikorere kwiyubahisha kugira ngo ireme ikintu gikomeye mu buzima bwawe ngo buceye afata uyu musamariya w'umunyembabazi n'umusamariya ugendana amavuta n'umusamariya ugendana imvugo nziza n'umusamariya uzi kwita ku bantu n'umusamariya utakuburira umwanya kandi uyu musamariya ni Yesu uyu musamariya ni nka Yesu ngo arangize afata amavuta ya Elayo ayasiga ku gisebe nibikomere uyu muntu yari yakomeretse ntabwo uyu musamariya yamunennye umuririmbyi cyangwa se umwanditsi muri Ezekiyeli haravuga ngo yasanze nigaragura mu ivata ry'ibyaha asanga nigaragura mu ivata ry'isi angirira impuhwe aravuga ngo baho nibwo wari umerewe nabi nubwo wari uhuye n'ikibazo nubwo wari unaniwe nubwo wakubiswe muri uyu mwaka
nubwo ibihe bitakugendekeye neza ariko hari umusamariya agusanze aho wigaragura azanye amavuta ye aje kukomora ibikomere byawe ntabwo ari bukunena arakwiyegereza ntabwo akwigizayo arakwiyegereza wirengagizwe n'abantu wirengagizwa n'isuti abuhamagaye ntibumva ahukomanze ntibakingura ariko hari umuntu uje utandukanye n'abo bantu uyu mwaka winjiyemo imana niguhuze n'umuntu imana nihimbazwe imana niguhuze n'umuntu kubera iki imana iguhuza n'umuntu imana niguhuze n'umuntu iguhuze n'umuntu w'umumaro iguhuze n'umuntu wakwicara akakumva iguhuze n'umuntu wahamagara akitaba iguhuze n'umuntu nguwo musamariya ava ku ndogobeye aragenda asanga wa muntu hantu yigaraguraga bamutaye muri iyo nzira iyi nzira twayikomerekeyemo iyi nzira twayikomerekerejwemo ariko umusamariya yagiye yomora ibikomere byacu ni utuma tugisindagira uyu musamariya ni Yesu umusamariya ni imvugo y'Imana umusamariya agenda n'ubwungo akatwunga iyo twakomeretse reka avuge ngo uyu mwaka mu nzira ya 2020 wagonganye n'ibintu byinshi mu nzira ya 2020 wanyuze ahantu henshi hakomeye mu nzira ya 2020 wahuriyemo n'igico cy'abambuzi kuko cyakwambuye ibyo wari ufite ariko ndagira ngo nkuremere icyizere uyu mwaka ugiye kwinjiramo n'umwaka ugomba guhura n'umusamariya muri iyo nzira ubwo wakubiswe ubwo wagiriwe nabi ariko ukaba ukiri muri ya nzira hari ibyiringiro byaho uri kugana imana nihimbazwe ngo wa musamariya arururuka aramwiyegereza ntiyanabanje no kumubaza amazina ye ntiyanabanje no kumubaza papa ujya mugiriye neza ubundi hari umuntu ujya kukugirira neza no kugufasha akabanza kumera nko gukoresheje nyine akabanza akakubaza aho uvuka akakubaza umurenge wawe akakureba indeshyo abo ngabo imana ibakwime muri uyu mwaka uri kwinjiramo uzahure n'umuntu utagira icyo arebaho akugirire neza niyo mpamvu imana ihagurukijwe no kukugira neza bitewe n'iki iyo ufite umutima utagucira urubanza iyo udafite ibyaha iyo ukomeye ukomejwe n'imana mu mutima ntacyatuma imana itakugirira neza aramwegura arangije afata amavuta ya Elayo yari afite ayamusiga kuri za nguma aramwoza Yesu yaratwogeje twari dufite inguma z'ibyaha twari dufite inguma twaje muri Yesu tuvirirana twagiye dukomerekera muri iyi nzira turavirirana abantu baratwirengagiza ariko twaje guhura na Yesu ijambo yatubwiye ngo mwana wanjye nakumenye ntarakurema shimira Imana itifatanya n'abanzi bawe ngo ikwirengagize nayo habe nabwo waba wigaragura Imana ibikivuga kuri umwana wayo habe nubwo abantu baba batagushaka cyangwa bari kugusebya Imana ibikivuga kuri umwana wayo ibikora itabitewe n'imirimo myiza twakoze ibikora bitewe na za mbabazi zayo kuko twahuye n'umusamariya w'umunyembabazi udateye nk'aba Imana ishimwe cyane kubera iki ngo amaze kumwomora
amushira ku ndogobe aramusunika amugeza mu icumbi ry'abarwayi. Ndagira ngo mbabwire, Imana iradusunitse itugejeje mu mwaka tugomba kuba tugezemo. Ikibazo turi buze kugira nuko tugeze mu mwaka tuzagira abaganga bake, kuko nabakatuvuye nabo bakomeretse. Aba tuvuga niki mu mvugo y'umwuka? Abaganga n'abakorera Imana, abaganga bo mu mwuka bakorera Imana, abakozi b'Imana, abatumishi ba Mungu nabo bakagombye kuvura, nuko nabo bari mu gihe cyo kuba bari bakomeretse. Ariko umusamariya ubwe araje atwomore, yomore akomore womora abandi. Kubera iki? Ubuzima unyuramo ni amateka, ariko kandi n'ibyomoza uzomoza abandi. Ntabwo ibyo ngibyo biba ari ibyo kukwica, ahubwo nibyo kukuremamo uwo ugomba kuba we. Niyo mpamvu uko byagenda kose aya mavuta ya Elayo aromora. Ubundi aya mavuta ya Elayo akora ibintu bigera mu bintu bitatu. Na mavuta yomora, ashobora komora inguma, ashobora gukomereka ukayisiga igisebe kikuma, ubuzima bugakomeza ukagenda. Ni n'amavuta kandi ushobora kugira inyota ukanywa, uri mu nzira ukagira inyota ukayanywa kandi inyota igashira. Kindi cya gatatu akora ni amavuta yimika. Bivuga iki? Nta wundi wagenda na aya mavuta uretse Yesu. Aya mavuta rero Yesu agendana na mavuta akomora ibikomere by'ubuzima bwawe. Na mavuta ashobora kukuvana hana akagutereka hana. Ndagira ngo wakire icyizere. Ndagira ngo Imana ikuremere ibyo utatekerezaga ko yarema. Umusamariya w'umunyambabazi, Imana ihimbazwe cyane. Nanjye uri wawe, nanyure mu kazi kawe, nanyure mu bana bawe, nanyure mu nshuti zawe, nanyure kuri wewe. Hura n'umuntu. Ndibuka icyazamuye Yozefu kikamuvana ahantu yari ari kikamukura muri gereza, ni umuntu bari bahuriyemo. Aza kumuhanurira azirikane neza. Bivuga ngo ntabwo ikiri bukuvana aho uri ari wowe ubwawe gusa uri buhivane. Inzira yose uzanyura uzaba ufite uwayikurangiye. Nta muntu ugenda yijyanye utagiye yumvise ijwi agenda bamurangiye. Bivuga ngo rero uyu ukeneye umuntu muri iyo nzira iri urimo, nubwo yabigoye, nubwo yabinyerera, ariko ukeneye umuyobora muri iyo nzira urimo. Hari amahirwe dufite mu bihugu byateye imbere. Abapolisi bagenda mu muhanda, bashinzwe kugenda mu muhanda bareba abantu bakomeretse cyangwa se bagize impanuka. Abo rero iyo bakugezeho bakakubona, baragufata bakakujyana kwa muganga, ukavurwa ugakira, bakakureka urukiza. No mu mwuka niko bimeze. Hari umwuka wera ugendagenda muri iyi nzira turimo tugendamo y'agakiza. Aho abantu bagenda bakomerekera, areba abantu bakomeretse na za nkomere zitindanye ibisebe na za zinda, ariko agusanga mu nzira. Iyo utari muri iyo nzira biramugora, kuko hari abantu benshi bakunda guhura n'ibibazo mu mpanuka. Babona imodoka igiye kugira ikibazo, abantu bapfa nabi ba mbere ni abagerageza gusota kugira ngo bayivemo. Ariko abihanganiyemo bajya bagira amahirwe yo kurokoka. Birashoboka ubwo wihanganiye mu urwo rusengero, ubwo wihanganiye aho ngaho usengera, ugakubitirwa muri iyo nzira ariko ukagomeza ukahatinda,
ntuhave ugakomeza ugakomera. Umwuka wera aje kugenzura inkomere muri uyu mwaka. Hari abakomeretse bagwa mu byaha, hari abandi bacumuye, araje abegeranye abashyire mu bitaro, abarwaze abahindure bazima, mwinjire mu mwaka mushya, mube mu mwaka mushya muri bazima, mukize ibikomere bya mwakomeretse. Kubera iki abantu basubiye inyuma benshi batakaza Imana yabo, banatakaza n'icyizere, ntibanayemera yuko ikiriho. Ariko ndagira ngo nkubwire, marayika w'Imana arimo aragendagenda mu nzira ngo arebe abababaye, arebe abakomeretse, arebe imvune zo mu mwuka, arebe abagendana umwami, abafite uburibwe, hanyuma abegure, abasiga amavuta ya Elayo, hanyuma bakire gukira mu izina rya Yesu. Ndagira ngo nkubwire ko Imana igukunda kurenza uko utekereza. Imana yagutangaho ibishoro byinshi bikomeye. Imana ndashaka kukubakaho mu buryo burenze ubwo tuvuga. Mu nzira wakubitiwemo habura gato, Imana iraza ahuri igukure muri icyo kibazo wari urimo. Ndashaka kugira ngo dusengane Imana kandi Imana igomeze igushyigikire. Bibiliya yavuze ngo amujyana mu bitaro aramurwaza. Imana yemeye kukugeza muri 2021 ngo ikurwaze, iguhe imiti yose ukeneye, wongere ugarure ubuzima, yongere iguhe imiti. Niba imiti umuti wakuvura ari amasengesho menshi, uzayasenga. Niba umuti wakuvura ari ijambo ry'Imana, ibyo byose uzabibona. Niba umuti wakuvura ari indirimbo z'abaririmbyi, ibyo nabyo uzabibona. Ariko Imana ikuzanye muri uyu mwaka ngo yongere ikurwaze. Imana ikuzanye muri uyu mwaka kugira ngo ikurwaze, kandi nzi neza ko izaguha imiti ihagije ugahindukamo uwo yifuzaga. Ndagira ngo twinjire mu mwanya wo gusenga, twinginge Imana, tuyibwire ngo Mana turagushimiye kuko uri Imana yumva amasengesho. Kubera iki Imana igendagende mu buzima bwawe? Reka dusenge. Mana ndagushimira, ndagushimira kubwo kugira neza kwawe. Muririmbyi yaravuze ngo iyo uvuze biraba, wategeka bigakomera. Haba mu gihe bishoboka cyangwa bidashoboka, n'igihe twebwe tubona ko bitemera wowe urabibwira bikemera. Turasenze ngo womore inkomere zakomeretse. Abantu barakomeretse mu mwuka, abantu barakomeretse mu bitekerezo, abantu barakomeretse mu bukungu, abantu barakomeretse mu buzima bwabo. Turasenze ngo imbaraga zawe zikore ibikomeye. Turasenze ngo uhindure ibintu. Turasenze ngo ureme ibishya. Turasenze ngo unanize abadayimoni batunanije. Umwuka w'abambuzi turawunanije mu izina rya Yesu. Umwuka w'ishari, umwuka w'abazimu, umwuka wo kugumirwa, umwuka wo kurenganywa, umwuka wo kugirirwa nabi, umwuka urucanege, umwuka udaturuka kuri wowe. Tolestire zeremini golastire. Turasenze ngo ibyo byose byigireyo. Turasenze ngo uhindure amateka y'ubuzima. Turasenze ngo ureme igishya. Turasenze ngo abari hasi ubakure hasi, abari bananiwe ubongeremo imbaraga, ababonaga urupfu babone ubuzima, ababonaga ejo hanze bahabone hemeye, ababonaga ibintu bidashoboka babone ukuboko kubishobora. Mu izina rya Yesu, tanga ubuzima, rwaza abantu katika cina na Yesu. Bararwaye, bahuye na shitani, bararashwe, barakomerekezwe, ariko wowe kuko uri umunyembaraga, tabara abantu bawe, barengere, bakize, bumvire abagushaka, abagukeneye, kuko ijambo ryawe
iravanga ariko bagushakana umwete abo bose bazakubona ntabwo bazakubura bazakubona ndasenze mu izina rya Yesu oh mu mwaka musharema ibisha mu mwaka mushashiraho ibisha mu izina rya Yesu mu mwaka musha shiraho ibishasha abantu nibakira ibisha ibitekerezo bishya ubuzima bushya impano shasha ibintu byose bihindurwe bishya nawe urakoze yuko ushyigikiye abantu bawe kandi ubagiriye neza mu izina rya Yesu amen.